rukaba no mu bihugu byorohereza abantu ishoramari no kuva kwizo raporo tazemera ari intekinikano cyangwa ahubwo ikibazo kiri mu kubibona nabi kw'abanyarwanda oya nicyo kibazo baze ni kiza cyane ni raporo ni intekinikano birumvikana muzungu kandi ari mpuzamahanga ni intekinikano kuko hano u Rwanda rurushanwa n'ikihe gihugu mu gukora ibintu byuzuzo ubuziranenge rurushanwa n'Ubudage yo hatarimo perfect competition amarushanwa meza ashingiye kukuri akazi gahabwa bene turi kuri raporo z'ubucuruzi kubyaye n'ubucuruzi n'ishoramari mu Rwanda ubuziranenge bukavuzeho bihagije mu kanya ese ubucuruzi mu Rwanda buroroshye burakoreka ntibukoreka ntibukoreka kuko bukoreka mu gitabo bakwandika ariko n'ujya kuri tere gushira mu bikorwa wa mushinga wawe ibikunaniza ni byinshi barakwaka ibishingwe ayo umutekano ninzu ukoreramo bagutumye menshi kuko nayo bayisoresha n'ubutaka babusoresheje ibyo byose none waturuza abakiriya bose nta mafaranga bagifite amafaranga ari mu bategetsi bakomeye batarenze 250 bayigwije 50 benshi ahubwo ndumva noneho azagera kuri bose oya abantu 250 ntabwo ari miliyoni ntabwo ari bihumbi ni ukuvuga batarenze bari munsi batarenze ni ukuvuga yo babonye amafaranga nk'uko hari itegeko ribakandamiza abafite ubukire bw'abagutunze baramubaza wayakuye wanyereza itunga rya leta kubw'iyo mpamvu ikomeye niyo mpamvu atayabika muri banka zo mu gihugu bayajyana bakayabitsa hanze bakaguramo amato indege zikorera mahanga n'inyubako ndende amagorofa n'irindi shoramari bagashora hirya hino bagura isoko ry'imari n'imigabane mu mahanga ntibabigure mu Rwanda ntibabyubake mu Rwanda ntibabikore mu Rwanda abanyarwanda ubukungu bwabo bukajya buba buri hasi bakajya kwaka n'inguzanyo kugira ngo batere inkunga ingengo y'imari GDP uzarebe neza igihe cyose ba muri Lorenz Kavu nta na rimwe yari yazamuka hejuru iba hasi mu gikombe cy'ubukene bene rihora itwoherereza ubutumwa buvuga ngo nitwizigamire duha amafaranga leta twizigamira ko azungukirwa mu myaka iri imbere ujya atanga niwe utatanga no kwereza impamvu niwe yatanga se ufite imizi ya nyungu ukoze neza cyane nge ni ukuvuga namaze kubigenzura byose yutanze amafaranga yawe mu mabanki ni barayakoresha akabungukira barangiza nawe ubikizeyo bakagukata kandi aribo bakabakungukira kuko banayakoresheje ni nabo babyize kuyabyaza umusaruro we muturage ntiwize kubyaza umusaruro ubagira ikizere urayababikije kugira ngo bayajyane bayakoreshe nk'abizi by'ubukungu habeho capital accumulation nawe usange bakungukiye ahubwo baragukata buri kwezi bityo rero ibyo ntibiba mu bucuruzi nge ndaje mbi disqualifying yo ariko ari ya Benel saba yo nayo kwizigamira ngo mwizigamira amafaranga muzahabwa muzasubizwa n'inyungu zayo biyinyura ku isoko ry'imari n'imigabane ese uko kuzigamira amafaranga abanyarwanda bagenda baguriza amafaranga leta buri mwaka nka kangaye mu mwaka biri mu nyungu zabo cyangwa nabyo biza mu gihombo cyabo biza mu gihombo cy'abaturage bikaza mu nyungu z'abanyapolitike n'abategetsi kuko twabuza abayobozi dufite abategetsi bategeka ibidashoboka kuko umuturage nkanjye ndi umushoramari mfite imigabane hirya no hino ariko yo mbabwiye mu nkorera accountability y'inyungu mwanyungukiye nsanga ahubwo nimba narasize miliyoni 20 cya 30 nsanga ahubwo zaragabanyutse ari miliyoni 20 cyangwa 14 ziraho nababaza ndarihe ngo amazi imyaka ari konte atavaho bityo rero kubw'iyo mpamvu twagendaga dukura hayo kukubikira nari narabuzaho kumbika nari mfite n'ahandi nabika ibyo nibyo mwigisha gukunda u Rwanda hari urwanga u Rwanda se ahubwo abo ngabo nibo babashaka kwangisha no kukwanda kuhindura u Rwanda baruheshe isura mbi mu bucuruzi ebo bagomba amabanka nje nzayavugurura umuntu ajya abikayo none minsi amazeyo bakungukira dividends twe tuzabaha dividends inyungu zabo ku isoko ry'imari n'imigabane nuko tuzabigeze mu mabanka kubitsa amabanka ajya akoresha ayo mafaranga kuko nibo bize tuzamure za nyubako nababwiye hanyuma inyungu zajya zivamo zimanuka ku mabanka n'ubundi zisubira ku banyirayo nuko tugiye kugangahura ubukungu bw'igihugu tugeze ku buzima ubuzima mu Rwanda
ministeri y'ubuzima serivisi z'ubuzima ibikorwa by'ubuzima biratera imbere cyangwa birajya hasi unasobanura impamvu ntabwo bitera imbere nicyo cyanzanye nzanye ministeri 200 kuko ibiriho byose ubaze ministeri ibyashinzwe nibi wari wabona ministeri aza kuritera abaza abaturage ngo serivisi z'ubuvuzi muranyuzwe ni nziza ariko ubasanga kuri konti buri munsi bahemba kuki bagira imbaraga zo kugera muri banka kuri konti cyangwa ahandi kufata amafaranga kuki batabona uburyo bwo kumanuka ku baturage bababaze ubucuruzi buragenda kuva naba muri Kanombe kuva leta y'ubumwe yatanye nta ministeri wari waza hano ngo abaze abaturage yabo ubuhinzi n'ubworozi bavuzeho ubukungu bavuzeho turi ku buzima ubuzima uri mutaraga sindabona arwaye n'indwara ntoye ni gute bava kuza mu Rwanda bari gusubira hasi murakoze cyane nimba barashizeho systemu zivuruganya imbyeyi zikavuruganya n'ibimasa kandi uzineze ibimasa n'amata ariko ntibikamwa ntago bikamwa ibimasa ntibikamwa ariko havutse technique yo kubivuruganya bavuruganya iyabana imisoro nahitari ngombwa deba mituelle de santé abana bato kuva ku mwana ukiri munda kugeza ku mwana utarafatiranga mu abo bose ni abana batoya twe twasizeho gahunda y'abaruda tuzabavuriza ku buntu kuko nibo bakene ba mbere baba tarafata ku ifaranga ntibarageza imyaka yo gukora nitegeko ntiribemerera gukora nibo bakene bo hasi yo baza kumbwira ngo nibo barabatindi nibo bahanya nibo badiriji biriya byitsuro by'ubudehe babakozemo ubudehe nari kumva ko abana koko n'abantu batagira umutungo numwe ku isi ya rurema none ikibazo mu buzima ni mitwe do sante gusa cyangwa hari ibindi hari nibindi umwana mutoya urumva ntakwiriye agomba kuvurirwa kubuntu akagira amagara meza ubuzima bwiza none niko kamaro ka ya misoro none manuka kubandikisha mu bitabo ndangamimerere mu bitabo ndangamimerere umwana bamutegeka kumwandika kwitariki iminsi runaka iyo minsi runaka mujya mubona raporo mu Rwanda hose ababyeyi babyara baba bazi bafite ibibazo bitandukanye iyo minsi ikabarangiriraho bakirihe kwa muganga nabari nabatashe bataha kure ya y'inzego zishinzwe kwandika abana nono iminsi kabarengana bagahita babatsa amafaranga bakabasoresha kubandika mu gitabo ndangamimerere ariya abo bana barinda babagurisha ubwene gihugu kubera iki babanditse igihe cyose umwana zaniwe aziye ikaramu yakwanga kumwandika mu gitabo ndangamimerere kugira ngo igihugu kibone umubare w'abaturage nyakuri kibone gukora ingengo y'imari gishingiye ku mubare nyakuri w'abenegihugu badashize genda ntarengo ariko harabajya biryamira ugasanga umwana amaze imyaka 35 atayarikishijwe igihugu ntikimubare kandahari birumvikana niyo mpamvu batabonye igisubizo cy'ukuri ngenzanye igisubizo cy'ukuri abanyarwanda benshi bakuze nkawe harimo benshi kuva kera myaka nayindi batigeze bandikishwa mu gihe bagitegerezaho umubyeyi abarapfuye kariya kana kakaba imfubyi nta muntu wakanditse kakarinda gakura kakaba imfubyi naho kanditse icyo ni kimwe abandi bantu bagira intege nkeya abana babo bari bo bababwiye ngo iminsi yo kubandikisha yararenze tubatsiye amafaranga 5,000 kubandikisha ku kagari no ku murenge mu gitabo ndangamirere akayabura bamwe n'abakene abo bana ntibandikwa urumva ni ukuvuga abanyarwanda benshi aho nagiye nyura mu turere tw'30 nasanze abanyarwanda benshi batarigeze biyandikisha bamwe babimiranga muntu kubera nta bitabo ndangamirere bagaragayemo mu gihugu hose n'abatahutse bavuye mu mahanga iyo mahanga hirya hino ntibandikwaga n'imbere mu gihugu ntibigeze babandika ku mipaka ngo noneho bafata imyirondoro yabo urabona ko ababyeyi babo bari baraje ku rugamba abana barasigayeyo abana bambutse ntibazi amateka ya ni ukuvuga abo bana bose ntabwo benshi bimwirangamuntu benshi banasubirayo kuko barakubaza zanirangamuntu ya 2003 utayifite zanirangamuntu ya kera watayifite wenda mwana yavukiye hazi
ngo zana abakuzi kandi hano mu gihugu wenda nabahari abo wari abari baziranye n'umubyeyi wa intambara zarabahitanye na numwe abo bantu bose bari buze ni ukuvuga muri rusange abantu batayaya mu gihugu nani byangombwa bafite ntibabaruwe none ugasanga buri munsi panda gari barabayoye babajyanye kwa gakinya kwa kabuga hirya hino barabafunze ngo na byangombwa kandi bakabasore bakabatungisha ya misoro basoreje basoresheje abacuruzi iyo misoro yakabaye yubaka ibindi bikorwa remezo ikajyaho gutunga zamfungwa ku munsi umwe bakarya miliyoni 27 n'esheshatu mu gihugu urumva rero izo zakabaye ziteza imbere ubukungu bw'igihugu urumva no kuba iminsi 30 na miliyoni 26 buri munsi ugakuba n'iminsi igize ukwezi 30 ureba ingengo y'imari hatokomokera none nureba n'igihe bamara n'abamufunze ureba amafaranga agenda mu myaka yose bamukati urumva nje nze kuganga uragereza nzikureho abantu mbashire mu kazi k'insimbura gifungo bakore kuva samoya bagiye saa sita batahe bajye mu ngo zabo bakore indi mirimo yabateza imbere iri tegeko ry'abadafite igishoro cya miliyoni 6 ribarengere bakore bakwakwanye izitwe imbatura bukungu ya bose kandi abanyabyaha tubahane nakwibiye imikoro akwishure mikoro 5 zayiteruye zitwara nananirwa tumanwe mu kazi k'insimbura gifungo akora akazi gahwanye na gatwiro k'iyo mikoro murakoze cyane kubwe iyo ngingo hanyuma noneho tugarutse kuri kuri gahunda yo kubohora igihugu yego wari urihe ubundi kibohorwa eh birumvikana yo naba se cyari kubohorwa cyabohorwaga kubande cyari cyaraboshwe nabande cyari cyaraboshwe gite ubundi yahagurukaze kurwanya imisoro ku butaka no kumazu yavuga nawe kwaze kukibohora abanyarwanda baje bakosora imvugo zabo nimba bafitanya ibibazo abategetswe guhera kuri perezida wa Repubulika n'amajenerali n'abaministers bagiye nabo bicara muri gacyacya ngenzanye gacyacya bagiye bicaramo badusobanurire icyo bapfa tubunge nkuko nabo bunze abaturage babashize muri gacyacya nabo bagiye badusobanura icyo bapfa hanyuma igihugu tugiyeho murongo umwe wa politike nziza ya bose tureke kwitana abanzi b'igihugu hari umwanzi w'igihugu umunyarwanda ubaho biriya ni harabikana buhanga mu rwego rwo gukoresha tekinike zo kwigezayo bagenzi be cyangwa bagenzi bawe ni uburyo bwo guhezanya ndaze mbikureho nitwa Fred naribohoye hanyuma mbazanira amahoro masamasa niba nta mwanzi w'igihugu baho abakirwanya bitwa iki ah birumvikana nta ukirwa kuko n'ukiyobora ubu icyo giye yarakirwanyaga bakavuga ko ari umwanzi w'igihugu bakamwita n'amazina atandukanye mu byukuri usuzumiye inyuma n'imbere ubona yari umwanzi w'igihugu aho tugeze cyari ari umukunzi wacu kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nta mwanzi w'igihugu baho umwanzi w'igihugu ni umunyamahanga ugabye igihugu kubene igihugu uwowe twamuhagarika niyo yava mu Bushinwa niyo yava mu kihe gihugu n'ahari umunyarwanda tujye tujya kuri raundi tebe imbere mu gihugu tumvikane atubwire ibyanenga ibyo byamubabaza hanyuma tubicoce dutocereze ibibazo byacu muri gakondo kacyacya nyarwanda urukiko nzanye rwanda nyarwanda inkiko zikirenga n'izisumbuye zose zimanuke ku buri mudugudu nta mucamanza nta muunganizi mu by'amategeko utagira umudugudu atahamo hanyuma buri muntu ajya kiranura imanza zose ziri mu mudugudu atuyemo akore raporo tuzajya tubahembera imanza bakijije ntakongera kujya gutekinika kuba barenga mu nkiko iyo wari ugatse ku kintu cyo kuvuga ngo abahoze abayobora igihugu kigiye hari igihe bakirwanyaga bamwe bakabafata ndetse na nabi ariko bikagaragara ko batakirwanyaga bagishakira ibibi none wowe ibyo ukora nturwaye igihugu rwo cyifuriza ibyiza ufite ishyaka ritanditswe uteganya kuryandikisha cyangwa kuba ritanditswe birahagije abirumvikana twe ni ukuvuga ishyaka rya politiki nagiye kuryandikisha ruda inshuro nyinshi bakanshimuta urabona n'ishati yanjye yahise itsika kubera amapingo nahoraga muri gereza banshimusa inshuro 5 mbagezaho byose narabibagejeje ibyo bansabye banumye n'umutima w'urushishi nanabivuze maze gutankandatire ngo ngiye muri RGB gufata ibyangombwa byanjye kugira ngo mbari ryo nkoresha mu kwiyamamaza ngezeyo ntibabimpaye kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane mukeba wawubona yakwandika yakureka ukajya kumutsinda icy'umutwe nicyo hasi FPL yanditswe n'ishaka ryo kwa Habyarimana ariko ntirihari n'ukuvuga nyiri gihangano ni wukidefanda ni wugihesha agaciro wasobanure neza ngo yanditswe ntago twumvise neza
n'abagutega amatwi akeneye kumenya abanteza amatwi baba mu Rwanda East Africa na Africa n'isi yose irakureba leta zunze umwe za Africa babyumve neza no muri African Union turi hafi gusimbuza birumvikana babe nabyakire neza FPL ntabwo yigeze ihabwa uburenganzira bwo kwinjira hano mu gihugu ntabwo FPL yanditswe na nishaka ryayoboraga igihugu kubwiyo mpamvu ikomeye yari mukeba we wiki FPL ntigeze yandikwa na MRND ibyo nukuvuga irya riri ryose ryaba ni rya cyera ariko ishaka ntiryandikwa n'indi ryandikwa n'igihugu kuko hari bari bafatanyije hari amashaka yarafatanyije na nubu harafatanyije ayo yose nimba turi umugambi ngo ririya muri heze rizaza riducarenye aho bari beshe niwa nikagato kikamenyere gukomba gahora gahini amateka ahora yisubiramo nibanga kwandika abanyapolitike ejo abanyapolitike bakazaza bazavuga bavuye aho nabo bagende emerinde iracyahari se nayo yavuye aho igende iba amateka kugira ngo twese tubane tubanirane abasigaye bose bazaje bayizira muri ayo mashaka ari uburyo none singufu yari ifite ningufu bahari ubu ngubu bafite urazigereranya ebirumvikana nta mukuru utagira mukuru we nimba baraje bafite umututu wembunda abandi bo bari bumva ko amasezerano ya rusharize azagikemura bariraramo kidogo babarabinziranye ubwaho ngaho niherere yabereye naho abandi bazaza bo bazaza bafite impamvu nziza zitagendeye ku mututu w'imbunda kandi bahite bakora umuti inzira ni nyinshi kandi inzira ntigira ntibwira umugenzi none kuri wowe singoba kwishaka ryanika ngo rikore cyangwa ni ngombwa ishaka rya politike ruda rifite abanyamuryango miliyoni utaravuga umubare w'abanyamuryango na magana utaravuga umubare w'abanyamuryango ishaka kugira ngo rikore rikeneye kwandikishwa no kwandikwa cyangwa singombwa irya ryo ryose ari ruda nayandi abirumvikana kwandikwa ntabwo ari ngombwa ahubwo bajya muri perfect competition abaturage bakajya bihitiramo iri bakorera neza iryo bumva bishimiye bakaba ari ryo batora rikaba ari ryo rijya kuyobora nirindi rikajya kwikosora hanyuma ubutaha nabo bakazaza bazanya udusha nuno abantu bakajya barushanwa mu by'ubwenge ubumenyi n'ikoranabuhanga ariko mukeba wawe ntabwo ari gukwiriye kukwandika ishaka ntirigomba kwandika irindi ndabyamaganye ntibibaho hano turi kuri headquarter y'ishaka ruda yeah, wananditse R square UDA yes amagambo ntago nyarwanda byumva ni mpamvu arimo square ubwo bwikuye kabiri bisobanuye iki ubu bwikube kabiri bivuga mu isomo ryigwa muri kwa kaminuza no mu secondaire hirya hino bivuga na ama quadratic equations ni mibare y'ubuhanga buhanitse cyane bwirinda kwizimba mu magambo hano ni impine bisobanura aka kabiri gasobanura kora yarebyiri yo iza kuba RRA Rwanda Revenue Authority bari kwandika R square DA bakajya bashira mu bikorwa ibyo bize nkabize imibare ariko kuva batarakoze rikosora nje nkabandizanye ndizanye hano ayara makuru mashasha muri ruda narazanye ikosora ubwo birumvikana ndi mwarimu mpuzamahanga bisobanura Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi tuhindure ibigoye tubihindure ibigori tugabure n'abashonje n'ababashonjesheje tutazabitsisha inzara tuzabagaburire maze tugana ku musozo yego tutarajya ku musozo yego nagira ngo umbwire muri muri rwa rugamba yego twavuze hari umusirikare utazwi eh uramuze wowe ah umusirikare utazwi birumvika twese turi abanyarwanda turi kiremwa muntu hari umusirikare utajyumenwa ku rugamba niyo yava uri utazwi ni muntu ki rero eh niyo yava mu kindi gihugu gatabara araza kubabwira nge nturutse muri Ethiopia nturutse Sudani nturutse South Africa nturutse muri America nturutse mu Burayi bwose aha nahari nze kubafasha kuko numvise impamvu zanyu zifite ishingiro umusirikare utazwe hano mu Rwanda ninde iyo nga uwo musirikare uwizihizwa nubuhe
birumvikana abanyarwanda bakeneye kumenya ukuri umusaza ukuri barafinda se kuba Fred nze kubafindura tuhishure ibyo byihishe abanyabwenge abo babihishe nabo bashobore kusobanura abanyarwanda kuko bose birabareba ntabwo bagomba kuzabyihererana ingabo itazwi niye ku rugamba hari intama yajya